Igihe Ruganzu yari umwami w'u Rwanda, yaritatiraga agatera. Ntiyari nk'abandi bami b'u Rwanda bagiraga abatasi babatatira amahugurwa bazatera. Niyo mpamvu ikivugo cye cyagiraga kiti: "Ndi Cyabakanga umukanguzi w'ibyuma, cyitatire cya Mutabazi, nayo yitatiye ndatera, ndatikuza ntera ababisha ubwoba." Ubwo Ruganzu yatikije kwa Nzira ya Muramira, yari yabanje kuyitatira ubwe. Yavuye mu Rwanda ajya kumuhakwaho, aragenda ageze yakuba yombi ati: "Nyagasani, njya kugukeza ngo uzandeme amaboko n'amaguru." Niko bakezaga. Kandi nacitse Ruganzu, banteranyije nawe yankundaga. Mbonye maze kugira ubuhake buke kandi nari umutoni we, bitewe no kuba intwari mu ngabo ze, bitaba kumucika nkugana. None nyikiriza nanjye nzakubera intwari. Umwami Nzira yumvise iyo ntwari icitse mu Rwanda arishima, abaza Ruganzu ati: "Uretse ubutwari n'ubutoni, ubundi wari ufite umurimo ki kwa Ruganzu?" Undi ati: "Nari umucanyi n'umucuranzi." Nzira yumvise gucuranga nabyo biramushimisha, abwira Ruganzu ati: "Nanjye uzajya unkorera iyo mirimo yombi, gucana no gucuranga." Amubaza uko yitwa, undi ati: "Nitwa Cyambarantama." Yanakundaga kwambara uruhu rw'intama. Nuko Ruganzu abona ubuhake kuri Nzira ya Muramira. Bumaze kwira ajya mu gitaramo, aracuranga baramushima, arara aracuranga ararikesha. Bukeye abwira Nzira ati: "Nimumpe intorezo njye kwasa inkwi." Barayimuha, ajya mu ishyamba yasa imiba myinshi, arahambira arayirunda. Uwo munsi Nzira araza inkera muhigo, Ruganzu nawe ntiyahatangwa. Arahiga avuga ibyivugo bye ati: "Ndi Cyabakanga n'umukanguzi w'amacumu, nacumitiye Bwenge ku Kivirivindi avira imbuga, nishe Nyaruzi rwa Haramanga mu mukingo wa Makwaza, nica mpanda hande ngira ngo mvire ruhande rimwe." Abari aho bose baramushima, ariko havamo bamwe mu batasi ba Nzira baraye inkera, babaza Ruganzu bati: "Icyo kivugo ko ari icya Ruganzu Ndori?" Undi ati: "Kwa Ruganzu twivuga ikivugo kimwe." Icyo batari bazi ni uko ngo ari Ruganzu baganiraga nawe. Ubwo Nzira yari afite ingabo ze z'intwari cyane zikitwa Ishyito, zigatwarwa n'icyegera cye cyitwa Fashuzo. Zari 100, zikamurarira zakuranwa, 50 zikabanza, izindi 50 zikarara ijoro zikarikesha. Ruganzu amaze kuba umutoni w'akadasohoka kwa Nzira, yigira inama ya Gitasi ati: "Ubwo maze kumenyerana na Nzira, bariya bararizi be ndabashyikiriye. Nzira namara gusinzira nzajya njyaho ibishyito byota mbaganize ndetse n'abacurangire." Ibisito biramukunda, baramenyerana. Bukeye ajya mu ishyamba kwasa, ahura n'ibisumizi. Ibisumizi byari ingabo ze. Yahuye n'ibisumizi bike bije kumubaza aho agereje ubutasi bwe. Arababwira ati: "Nzira naramushyikiriye, maze kumenya imico n'ingeso, ariko ibikinduhije ni abarinzi be. Barara bicaye n'amacumu n'imiheto, bahindurana, bakarinda barikesha." Ati: "Nimugende mumare ukwezi, nigushira muzagaruke, nzababwira aho mbigereje." Barataha, ngo ni ibisumizi. Ruganzu nawe yikorera inkwi ze arataha. Nimugoroba ajya gucana kwa Nzira. Amaze gucana afata inanga ye aracuranga. Nzira amaze gusinzira, Ruganzu asanga ibishyito aho biri, baraganira, bakaba bafite inzoga, baramuha barasangira. Abonye bamuhaye abonaho ijambo ryo gutata koko, aratangira ati: "Ino mufite inzoga nziza cyane, ariko iwacu haba inzoga bita inturire izitambutse kure." Ibishyito biti: "Ese twayibona dute?" Ruganzu ati: "Mfite umwana wanjye ujya yiba akansura, nzamubwira yinzanire mbahe mwumve." Bibaho ukwezi gushize asubira muri rya shyamba, ahahurira n'ibisumizi bibiri. Mwibuke ibisumizi byari ingabo ze. Ibyo bisumizi bahuye yari Muvunyi na Rucinya. Bamubaza aho agejeje ubutasi bwe, ati: "Maze kubashyikira, ahubwo nimugende ejo bundi tuzahurira aha munzaniye inzoga y'inturire mu kabindi k'injyabwami, nzihere za ngabo za Nzira nababwiraga ko arizo zankuye umutima, nazo maze kuziyegereza." Ibisumizi birataha, nawe yikorera inkwi arataha. Hashize iminsi 2 asubirayo, arongera ahura na Muvunyi na Rucinya, bamuzaniye ya nzoga barayisogongera, abasezeraho barataha. Inzoga ayihisha mu ishyamba, ajyana inkwi mu rugo. Azigejejeyo asubira mu ishyamba kuzana ya nzoga, arayizana ayihisha mu gihuru inyuma y'urugo. Bugorobye ajya gucana aracuranga. Nzira amaze gusinzira, Ruganzu yisangira ibishyito araganira, ariko asanga nta nzoga bafite. Arababwira, "Tubanza ya nzoga nayibonye." Aragenda arayizana arayisogongera. Igishyito cya mbere gisomye kiratangara, kibwira abandi kiti: "Namwe nimwize mwiyumvire icyo utarabona." Baranywa baraganira, noneho ibishyito birushaho kuzura na Ruganzu kuruta mbere. Bamaze kunywa, Ruganzu asubiza akabindi muri cya gihuru. Mu gitondo akajyana mu ishyamba, ahahurira na Muvunyi na Rucinya, ati: "Noneho mugende munshakire inzoga z'inturire 50, maze muzagaruke ejo bundi duhurire aha, ariko muzaze muri igitero." Bose bajya iyo bajya. Bugorobye Ruganzu ajya gucana no gucurangira Nzira. Nzira amaze gusinzira, Ruganzu yigira mu bishyito araganira. Nuko arababwira ati: "Noneho nzababonera inzoga nyinshi tuzanywa tugahaga." Ibishyito birishima, ariko se tuzazibona nka ryari? Ati: "Nzababwira umunsi." Nuko Ruganzu amaze kubarindagiza atyo, yigira inama yo kujya kwa Mfashuzo, umutware wabo, ajya yaramucurangira, ararayo kugira ngo arebe uburyo baryama n'igihe bakangukira. Arara baneka burinda bucya, maze bukeye asubira mu ishyamba, ahahurira n'ibisumizi bizanye za nzoga 50. Nuko abereka aho bazishyira, ati: "Maze mujye kure yazo, nanjye ngiye kubwira ibishyito tuze kuzikorera nijoro. Ubwo namwe mube mwitoyemo babiri badukurikire, bajye mu gico inyuma y'urugo kwa Nzira kugira ngo bumve ibyo tuvuga, maze igihe nikigera mbabwire dutere." Nuko aragenda abwira ibishyito ko inzoga zabonetse. Bumaze kwira bashyira nzira bajya kuzizana, baratereka barasinda. Arabashuka ati: "Mube murambaraye, ndasigara ncuranga, kandi nihagira igikoma ndabakangura." Ibishyito biriryamira. Byose bimaze gusinzira, Ruganzu aromboka ajya inyuma y'urugo kubwira ba bandi ngo ni ibisumizi ingabo ze zari zirekereje, ati: "Nimuze barasinziriye." Nuko baraza bacamo amatsinda, bamwe bashyira ku bishyito abarinzi ba Nzira, abandi abohereza mu rugo kwa Nzira, abasigaye bajya kwa Mfashuzo kubambira. Bamaze kwiga bagabanya ahantu hose, urugo rwa Nzira baruha inkongi, bamugwa igitumo baramwica, arapfa n'umutwaro we Mfashuzo birapfa, ibishyito na rubanda rundi. Ibyo kwa Nzira biratikira birayoyoka, Ruganzu aganza Nzira atyo. Ubwo rero Abanyarwanda benderaho babona uhunyiriza mu gitaramo wisinziriza ku mayeri, bati: "Dore ngo kanaka aratura ibishyito." Burya baba babikurizaho Ruganzu yatuye inzoga ibishyito bya Nzira, abitata mu cyayange cyangwa se ku mayeri, akabona urwara rwo kwica Nzira. Banabona kandi umuntu waraye acanye wenyine araririye cyangwa arwaje undi, bati: "Yaraye ku gishyito." Ubwo baba bazirikana uko Ruganzu yaraye ku gishyito cyari umutware w'intebe mu bishyito, akarara agicaniye aneka imiryamire n'imibyukire yaho. Gutura ibishyito: gutata mu cyayenge, kurara ku gishyito, kuneka wenyine. Aha niho dusoreje inkuru y'umwami Ruganzu Ndori, wari umwami w'u Rwanda, akitwa Cyitetere cya Mutabazi witeteraga agatera. Aha hari asaga mu mwaka w'1500 nibwo ibi byabaye. Tuzafata umwanya tubaramburire iyi nkuru ya Ruganzu Ndori n'ubutwari bwe, ariko reka uyu munsi ducumbikire aha ngaha. Naho ubutaha. Niba wakunze iyi nkuru, kora kuri like ubitwereke. Niba utarakora subscribe, kora subscribe kugira ngo utazajya ucikwa n'ibiganiro binyura kuri iyi channel yacu bivuga ku muco nyarwanda, imigani, insigamigani n'ibindi biganiro byose byigisha umuco nyarwanda. Naho ubutaha, bye bye.